Meza. Uriya nawe rero Oya, nanjye bampe. Abizi ko inda yawe Oya, ariko tujye tuvugisha ukuri wowe. Nari mu bantu inda nawe Ni yananiye. ukuvuga ngo uretse Reka baraguha iyawe, man. Bampe rero. Baraguha iyawe, itonde, itonde, baraguha. Cyakoze iyi sosi wari uyikeneye, ariko uzaka kuba washaka kubwo uragura inyama iwawe. Iyi sosi ni Subiza igisubizo mubajije. Mw'abantu mwe, niba uguze inyama, za nyama ukimara kuzitogosa kugira ngo uze kuzikaranga neza, banza uha abana agasosi. Ushaburiraho umugabo ku gasosi. Aka gasosi buriya gatuma umuntu agira ute? Urayaga, uragenda. Oya, ntabwo ari bose, ntabwo ari bose. Kutubwira ku Muhima ngo Nzovu. Oya, tureka ibyo ku Muhima. Nzovu yari afite umugore, noneho sinzani yari yamukuye umugore muremure kuko uteye neza, mwiza, araseka. Wamwifuje. Aka kagabo kareshya gutya, abagore kabakura ariko. Oya, njyewe ikintu nzi kuri yako Kanyombya, ikintu yavuze, yavuze ko adakunda muri za underground. Aranarobanura kuki? Yicanira gabura. Oya, mva nkubwire, bajyaga bavuga ngo egisiraje muri iyi minsi ngo ntabwo igitanga ibiryo, ngo yarakeneye. Urabona itanga isosi n'inyama mwebwe. Ariko izi nyama. Mana yanjye, mva nkubwire, ntabwo nigeze ndyama manibu ejo, nari rusenda. None kugira ngo wemere manibu bana batabyumva nabi, ishyushye kubiriko. Izi nyama ziranafatika. Urabona ukuntu bandi bakata inyama, nawe wagenda ugakata akanyama kangana gutya, ushyira mu kanwa ukagira ngo None se akanijoro muri kumwe mwicaranye nabo, wari ko mwari muri ikipe, ntimugeze mumvugaho? Yakomozeho. Ntimugeze mumvugaho. Twakuvuze. Cyane reka, ndakomeye. Nzovu, ariko niwe wari uri kukuvuga, ko Nzovu yavuze ati: "Ngewe rwose." Ahubwo se kumva ko barimo kuvuga izo suka biri mu kiganiro. Yari yanasinze. Biri mu kiganiro, n'ikiganiro cyasohotse. Wabirebye? Iyi nabirebye. Kwa Yannick. Iyi. Nzovu ntabwo yabura kukuvugaho. Yakuvuze nabi se? Mu kuvuga akazi gatangiye, bakimubaza ngo tangira kumwe nyine, ahita avuga ngo nyamabondo, ngo niriya ndaye nzayipfumura, ukagira ngo agire imbunda. Ariko mugerageze mwige gukundana, kuko mudakundanye nta kintu mwageraho. Oya, n'abakinnyi ntabwo bakundana bose. Oya, Nzovu buriya, Nzovu iyo yanze umuntu aba akwanze wowe none. Oya, Nzovu ntabwo ari ukwangana Nzovu biriya. afite imbunda, umenya yanakura. Oya, ntabwo biri ari ukwangana, ni ishyari. Bose anyangatura duhuriye kuki? Ishyari ryikise kandi. Bose ko Ese wa mugani, Nzovu kugirira ishyari, umufite icyo adafite? Oya, mfite byinshi adafite.